Murakoze Venuste ndagira ngo kamwe nubwo yisamye yasandaye rwose fimye twagira mu buko ari amagambo yavuze nubwo yasanze ari mabi akanamutera ubwoba ariko ari kugerageza gukumakuma ngo arebe ko yabesha abanyarwanda ko atari byavuze kugeza ubu ariko ntabwo yigeze yerekana na rimwe ko atari byavuze yabyemeye ahubwo agashaka kumvisha ko ibyo yavuze bitari babyumva gusa bitari baruhengera aho baraguze yamusobanuriye imuhoze rero mu mishyikirano yagiye kugeza ubu ngubu nta namwe twigeze dusanga bimirije imbere ba bantu bavuga ngo mu byabo ni intambara kugeza ubu icyo bimirije imbere ni ukwigabanira ubutegetsi n'inyenzi aho ngaho rero za muhoze yatubwira ati kugeza ubu twagiye kubwira za nkotanyi duhora duhura tujya inama tutinyaboneka mbe mugiye nko mu mutara bariya abantu baba basubiye mu byabo be guhora bari kwa bwa busabusa bw'ingemo ibyo ntibagize babyitaho na rimwe nibyo bigaragaza ko ari cya kinyoma cyo kuvuga ngo bitaye ku bantu twebwe rero ishyaka CDR hano rubanda mwinshi byaratubabaje koko tumva icyo kibazo cy'abo bantu cyagombye kwitabwaho kurushaho ndetse kugeza ubu ngubu twize no kubivuga muri mitingi tubwira Dr Nsengiyaremye tuti wowe urwa muri za mitingi tuje no gusura bari abantu kuko urabona ukorera rubanda cyangwa urikorera aho ngaho uzi ko byatinze aho agiriyeyo na nyango yaragarutse y'imizimu zose sinamenya ariko ndagira ngo ku kibazo rero cya rukokoma yibajije ati mbese ko mushaka rukume ebyiri ko baraguza aho bivuze izo rukokoma ntabwo arizo guhirikana Nsengiyaremye no kubwira abatutsi ngo nibagende yabyumvise nabi baraguza ukuntu abisobanuye avuga ati rukokoma ebyiri iya mbere niyo guhuza abanyarwanda bari mu Rwanda bumvikana barebe niba hari ibyo bapfa noneho iya kabiri izarebe aho bari hanze bahora badutera baze twicare ku meza amwe badusobanurire impamvu bahora dutera icyo bashaka niba gishoboka tucyumvikaneho twumvikane uko tuzabana mu gihugu ntabwo ari ngo bazasubire hanze ubwo rero aho ngaho nawe yaragiye kutubeshya ari nabwo avugaga ko ngo twitwaza ibya parmehutu ngo mbese ni umurage wa sebukwe hari simbizi twebwe twavuze ko ari ishyaka ry'abana nyamwinshi MDR yo na kamera yarayibajije ati muzadusobanurire icyo mutekereza kuri parmehutu niba mukiri parmehutu yenda yatumye bene wacu bahunga cyangwa se niba muri MDR nshya n'inyenzi ndazoza arabyanditse zibitumye ba muzungukazi muri France Colosse aho ngaho nta gisubizo MDR iratanga abaturage benshi bagiyemo bazi ko hari parmehutu kugeza ubu bazi ko hari parmehutu nyamara Faustin siko abyumva yabwiye inyenzi ko bitakiri parmehutu ko atari abandi batumye base bahunga aho ngaho nasobanurira abanyarwanda niba ari ku ruhande rwa parmehutu mu gihugu cyangwa niba ari ku ruhande rwabo inyenzi zishaka aho ngaho bisobanura nshobora kongera ku byo simbiza avuze ibyo koko ku itariki ya 26 ukwezi kwa 7 muri 1992 nagize ijambo mfata muri mitingi ya Parti CDR yabereye hari Nyamirambo ariko ntabwo nivugiraga ku giti cyanjye navugiraga parti yacu yabivuze simbizi rero ntabwo twigeze tuvuga yuko tugomba kurwanya abatutsi twavuze ko icyo twanze ari agasuzuguro bafite basanganywe kuva kera icyo twanze ari ukuntu badutera kuva muri 59 bashaka kwigarurira ubutegetsi bw'igitugu bari bafite ibyo rero nibyo tugomba kumvikanaho muri rukokoma nibibaye kuko twebwe ntabwo tuvuga ko igomba kuba byanze bikunze nk'uko Fosta bivuga ngo nta kundi byagenda twe tuvuga ko abaturage bagomba kubabaza niba bayishaka nibibaye rero twe tukavuga ko haba rukokoma yo kuvanaho iyi guverinoma y'igitugu yishyizeho noneho indi rukokoma ariyo ya ngombwa ariyo tubona rwose ishobora kuba niba abaturage babyemeje nuko bariya abatutsi turwanira ubutegetsi kuva cyane cyane muri 59 ko twakwicara tukumvikana tukareba ukuntu ubwo butegetsi twabugabana ariko mu mahoro ntabwo dushaka yuko badushyiraho igitugu bakoresheje za katsusha na Kalashnikov ikindi nshaka gusubiza Faustin uretse ubwo nawe baraguha ijambo ni uko wavuze ngo tuvangura nko muri Afurika yo hepfo ahubwo ndumva abo batutsi bagize nyakamwe minorite nibo bashaka kuvangura nko muri Afurika yo hepfo ko muri Afurika yo hepfo nindi utegeka harategeka minorite akaba ari cyo bashaka rero twebwe ntabwo dushobora kubyemera niba uvuze ko tumeze nko muri Afurika yo hepfo icyo gihe turemera ko tumeze nka ANC kuko ariyo ifite majorite ariyo irwanirira kugira ubutegetsi bakurikije amategeko ya demokarasi ariho tuzi nawe uzi y'ubwiganze
mu majwi kandi twizeye yuko ayo majwi tuzayatsinda nuko ufite ubwoba kubera ko CDR yavutse nyine ivuga ko ariyo ifite umurage wa Parmehutu umwebwe mwabitinye ngo kugira ngo mushimishe inyenzi nkotanyi twebwe twemera yuko ari twe tuzatsinda kuko tufite nyine rubanda nyamwishi nyuma yacu uwo murage rero Faustin ntabwo ari uko uri umukwe wa Kayibanda ari byo biguha uburenganzira bwo kuva ngo umurage wa Kayibanda umurage wa Parmehutu ngo ni wawe Parmehutu ni y'abahutu bose nawe niba uri umuhutu nawe ni yawe nanjye ndiba ndi umuhutu nanjye ni yanjye ndetse Kayibanda we ajya kure aravuga ati n'abatutsi abatutsi bo hasi babakene nabo twarafatanyije muri Parmehutu iyo Parmehutu rero ntuvuge ngo ni umurage wanyu wa MDR kuko mwarayihakanye ubwo ndumva narajyana nawe birashimije cyane byibara kuzavuze kandi bikomeze bisobanuke bityo n'abanyarwanda bazabyumve batyo agize neza kubera ko atandukanije CDR na n'ishaka ya Parmehutu birashimije cyane aravuze ati Kayibanda we yaravuga ati na rubanda rugufi rugizwe n'abatutsi nabo bajya muri Parmehutu nibyo koko ariko CDR yose ibivuga ibyo rero rwose bikaba bishimishije abanyarwanda abanyarwandakazi mukaba mwimviye ko ishyaka CDR icyo rishingiyeho byungo ari rwanda nyamwinshi iyo rwanda nyamwinshi rero ngira ngo izagira aho ngaho iherere mu karere kamwe ko twakunze kuyibona kenshi haba mu ngiro bakora haba no mu mvugo zabo usanga rubanda nyamwinshi abanyarwanda batarayitabiye nk'uko babyifuza nubwo bumva ngo bazatsinda watsinda se uti udafite abarwanashyaka bahagije iyo rubanda nyamwinshi y'abahutu mukomeza kwitwaza ko itabashaka iyo rubanda nyamwinshi ahubwo ko ishaka gukurikira ishyaka MDR iyo rivuga ko rishingiye kuri iyo MDR Parmehutu kandi rikaba rifite inshingano zikomeye nkaba rero ngira ngo nongere sobanure neza ibyo amaze kuvuga bindi ngo ashaka gusobanura ibyo yavugiye Nyamirambo ku itariki 26 y'ukwezi kwa 7 1992 Radio Rwanda izabe nkikumvisha ikiganiro wigiriye ntuhakanire amagambo wivugiye uvangura amoko y'abanyarwanda nawe byo kuba wigiriranya na ANC byo ndagira ngo ngaho uribeshya byazafata igihe uretse ko na ANC yo ishaka gukorana nabo bazungu wita banyakamwe ntabwo ari kimwe n'ibyanyu ibyanyu rwose biratandukanye ikindi nagira ngo mvuge muragira muti ishyaka ryacu CDR naryo rifite uruhare ku murage w'abanyarwanda ku murage nako w'ishyaka Parmehutu abanyarwanda bari bubusi yaba umuhutu yaba umutwa yaba umututsi twese ubu tugomba kwemera ko revolution yakozwe mu 1959 ari iy'abanyarwanda bose nta muntu n'umwe wajya kuyitirira ngo ifite uruhare wenyine nta muntu n'umwe nanone bakwiyitirira ko igihugu ari icyo wenyine ngo ashaka kukibamo wenyine agasiga abandi banyarwanda cyangwa se akabagira banyakamwe nk'uko mubyivugira ngo ubutegetsi n'ubw'abantu nyamwinshi ubutegetsi n'ubw'abanyarwanda bose nkaba rero ngira ngo ikindi kintu tukongera kukigarukaho nk'uko mwakunze kugaruka kuri kiriya kintu cyo kuvuga ko ngo abantu bavanywe mu byabo ishyaka ritabitayeho Dr. Nsengi yaremye minisitiri w'intebe yatabasuye ngo yabigize ngo abwirizwe namwe iyo rwose ntabwo ari ukuri Dr. Nsengi yaremye ntabwo umuntu gukunda abanyarwanda Dr. Nsengi yaremye afite uko yasuye abo bantu mbere y'uko mujyayo yagiye kumuvumba asura abantu atarabona kuri minisitiri yagiye gusura abantu abereye yagiye gusura bava mu byabo abereye kuri minisitiri yavugiye amagambo yubaka yigeze avugira amagambo asenye abandi barwanda ishyaka bo muri MDR rero nabo icyo biyemeje ni ugushyigikira abo banyarwanda uko bavanywe mu byabo tukaba tubashakira amahoro ese iyo bavuga ko bari arusha bashaka amahoro mwebwe mu biki mwumva ko ayo mahoro atari ngombwa gutyo mugamije n'intambara